Banyita Intore y'Umurashi International, Nzanzira Jean Claude, nkaba nturutse mu mujyi wa Kigali. Intore y'Umurashi original, naje nje gutsinda ikipe ya Eze Sunrise, nyitsinze igitego nyirusha, kandi mubwiye n'andi makipe muyitege, timunyitege, naje nje. Ibikombe ni ibyacu no mu Rwanda hose, kandi no hanze tuzabizana. Murakoze. Uretse gato, banyita Suruwa yacyogesha, banyita Suruwa ya cyogesho. Ni njyewe utanga umucyo, kuko nta muntu ujya muri dushe atanjyanye guhanagura inkweto, ninjye bakenera. Ni ukuvuga ngo nimba nahagurutse nkora ku nyogosho yanjye ahangaha, nimba nifite ahangaha, ntabwo ngo icyogesho ni njyewe Suruwaya. Ikiba cyanzanye hano Nyagatare ni ugute Sunrise. Nababwiye ngo nabwiye abiswa nahuye nabo nabo mu Nyabugogo mu gitondo, babwira yuko amanota ngiye kuyazana. Ejo baranshinyagwaniranye n'abareba benshi, ndababwira ati nubwo muri abakeba, aho mukubise ngiye kuhashyira umutambiko, amanota ngiye kuyacyura. Ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru impaye amanota. Amanota yararangiye, ariko ibyishimo byari byanze, ariko ibyishimo ndabibonye. Ndashima Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru. Amazina ni Esperance Gahongayire. Ndakubwiye ngo mu Kinyarwanda baravuga ngo ugutanze mu kibo aguhaza intore. APR ni ikipe nemera, natangiye kuyifana 99. APR nubwo Gasenyi twirata ikatwiryaho, ugiye mu bikombe urabizi ni nk'aha ni Icyangugu. Gasenyi rero ngenda ndashaka kuyiha ubutumwa, nyibwira ngo uwagutsinze ntaho yagiye, turi kumwe. Ubundi banyita Kagoma. Hano kuri stade match iratubihiye cyane, kuko turaye ku mwanya wa nyuma nk'ibisanzwe uko tumeze, ariko dutegereje Gasogi, wenda ko turebe ko hari icyo cyakiyongeraho. Murabona umutoza wanyu ari kubafasha cyangwa ntacyo ari kubafasha uyu munsi? Umutoza uko biri ntabwo ameze uko biri, aragerageza, ntabwo ari nka bamwe ba mbere. Uyu munsi turifuza kugira ngo bisubireho match, bajye batera match neza nk'abakinnyi. Ngo muramutsinze, ngo akiri ahangaha agihagaze. Namubwiye ngo nta gikeri cyurira igiti, ni impamo, ntabwo nabikubwiye. Nta gikeri cyurira igiti, uzabaze na nyogokuru wawe niwe mukuru. Ubutaha ni mwebwe. Umva ukuntu gahunda zimeze, umva ukuntu gahunda zimeze. Ubwo rero mumbwiriye niba hari shoki yatira. Ngo babibye, ngo babatsinze. Ikipe nkuru ntabwo yakabaye kubisabiriza penaliti. Tubwire neza ngo Ikipe nkuru ntabwo yakabaye kubisabiriza penaliti. Bajye match yabananiye, bajya gusaba penaliti. Iyi penaliti barayibye, iminota yabo turayimenyereye. Bajye bakina umukino ugaragara. Kiyovu ko yaje ntiyakinnye neza igataha? Bajye bakina ibintu bigaragara, bajye barega. Aya ni amarangamutima n'ubujura. APR, ndi umufana wa APR Nyagatare muri Tabagwe. Abafana ba Sunrise bari, abafana ba Sunrise bari gushaka gukurura bishyira. Kazi Sunrise n'abana, nawe urabizi, nta mwana wo uvoma, mwana aravoma. Twebwe rero ni kwa kundi, ubu turaye ku minota manota 4, turamenagura, turaye ku mwanya wa mbere n'amanota 25 yacu bwite. Nta bintu byo kugabana, shampiyona bari yacu n'ubundi mpahatanira kuza kuyitwara. Ubwo ndavuga abande ba Gasenyi, twanga bareyo, twanga bareyo, twanga bareyo n'abafana bawe.